imishinga yacu ntizabuza Yesu kugaruka. Ibyo duhugiyemo ntibizabuza Yesu kugaruka. Ibihombo byatewe na corona ntibizabuza Yesu kuza. Niba waranungutse ntibizabuza Yesu kugaruka. Amasezerano yaguhaye ntazabuza Yesu kugaruka. Uko bya biri mu misi ya Noa niko bizamera mu kuza k'umwana w'umuntu. Umwuzure wabatunguye. Yaratubwiye ngo ndaza vuba aje gutwara itorero, ndaza vuba aje gutwara wowe wenyine, ndaza vuba mu buryo butandukanye. Ashobora no kuza vuba aje kugutabara mu kibazo ufite. Abadukurikiye bari mu bitaro, bari muri gereza, bari ku gisasiro cy'ubugwayi, cyangwa bafite ibibazo bibarenze, nabwo ashobora kuza vuba. Iyo bigeze igihe rero umubiri ukadomina, ukajya hejuru, inzu ikagira agaciro karuta kwitegura kugaruka kwa Yesu. Yego. Business yawe ukayiha umwanya wose ukibagirwa gusabana na Yesu, uba wayobye. Ahubwo umwuka yakagombye kuba ari hejuru, ibindi bigaguhindukira umugisha. Imana iguhaye inzu n'umugisha, ubyaye n'umugisha, uguze imodoka n'umugisha. Reka nkubwire ko iyo iby'umubiri ari byo byagiye hejuru. Ngewe rero kimwe mu bintu Yesu yankore ngira ngo niyo mpamvu atampaye ibintu bifatika kama iby'umwuka, ariko kimwe mu byo niba ari vaccine yanteye, niba yarabigenje ate, twajyaga tubipfa n'abatahu kambwa ati wo zamfakaza. Nibyo nangiye kuvuga, ntiyubivuga yaba umufasha n'abana, ntiyari igihe wavuga ati ariko data ubu yanze ubuzima neza neza ntagishaka kubaho. ubuzima ndabukunda. Pawulo yaravuze ngo kuba wubaha Imana ni byiza, yego, hanyuma gupfa ni inyungu. Rega impamvu abantu bakundi naha mu biganiro twagiye dukora nigeze kuba ubuhamya bwa ahonye ndahaza, yego, ku buryo uko wahabonye biyerekwa ibintu biri naha byose igihe cyose utamenye ibimvuze satani aragusenya. None ukajya wibifata nk'abandi bose, ukumvura umuntu nk'abandi bose, ntumenye ko ikurinda nk'imboni y'ijisho yaguciye mu biganza nk'imanza. Ngwahe ikaze, ndagushimiye cyane wowe ufunga iki kiganiro. Nizera komeze neza, nkwifurije umwaka mushya muhire. Turacyari mu kwa mbere, niyo mpamvu nkiwubifuriza, kandi nizera ko iminsi imaze kurengaho mumaze kugira mu byinshi byiza Imana ikomeje kubiyereka. Mbahe ikaze mu kiganiro gishyashya cy'uyu munsi. Turi kumwe na pasiteri, dukunda kubana nawe Pst Ikaze cyane. Murakoze cyane. Umeze neza? Meze neza, ndashimye. Umwaka watangiye gute? Duherukana umwaka ushize ngira ngo. Ni umwaka ushize, umwaka watangiye neza. Turashimira Imana ko ikomeje kuduhagararaho. Mugakiza n'ubuhamya byose biracyari bizima ngira ngo nicyo ubundi tuba turebaho cyane. Imana ikomeje kutuba hafi. Yego, mbere ko dutangira reka tubanze dusenge Imana hanyuma dutangire ikiganiro cyacu n'Ikaze mu isengesho. Data mu izina rya Yesu, turagushimiye ko uduhaye umugisha wo kuba imbere yawe. Kubaho kwawe ni kube muri iki kiganiro, uvugane na buri mutima, imitima yacu yose ihembukire imbere yawe. Urakoze ko uri bubane natwe, kandi twakiriye icyo wagambiriye kuvugana natwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Ikaze mwese, cyane cyane abantu bari muri diaspora mukunda kutwereka ko mukunda ibiganiro byacu. Mbahe ikaze kandi reka mbabwire ngo tubakunda urukundo rwose mudashobora kubona uko turusobanura, kubera ko nimwe mudutera inkomezi. Abari mu Rwanda namwe turabashimiye cyane. Twakire Pastor Faste, twamaze iminsi tuvuga sesiyo zitandukanye, twavuze ku rugendo rw'Abisirayeli, twavuze ku ntego ivuga ngo mbese umwana w'umuntu naza azasanga kwizera kukiri mu isi. Abantu bageze aho ngira baratuburaho gatoya, bagira ngo twarabihagaritse, nagira ngo tubafashe kumenya aho bigeze ubu ngubu. Hanyuma nubwo atari byo tugiye kugarukaho uyu munsi, ariko tubabwire ko turi kubategurira ikindi gice nacyo cyiza kiryoshye. Murakoze cyane. Batugaye gutinda ntibatugaye guhera kubaha bazongera batubone mu zindi series zitandukanye. Uyu munsi nubwo atari byo tugiye kuvugaho, twanze gukomeza kugumayo kubitegura kuko ntibiba byoroshye, bisaba kwegeranya ingingo zitandukanye. Ariko turavuze tuti mu gihe tukiri kubitegura, reka twongere tugaruke tubabwire ko tugihari, hanyuma tugire ingingo zimwe na zimwe tuganiraho, kuko ubutumwa bwiza ntibuzigera buhagarara. Igihe cyose tukiriho buzakomeza kuvugwa, kubera ko nicyo gitumye turiho hano ku isi. Pasi uyu munsi tugiye kuvuga kuki, mbere mu gihe tugitegereje icyo Imana yashyize ku mutima kuri sesiyo izakurikira. Ntekereza ko
abantu ibyo ufite mu mutima ni byinshi pasteur kuri kuramo biragoye biba bisaba ko ukuramo kamwe gusa ubundi utazafata kandi urakoze nagira ngo dusome icyanditswe kiri mu byahishuwe ibice bitatu murongo wa 11 aravuga ngo ndaza vuba komeza ibyo ufite atagira gutwara ikamba ryawe twaba twarakoze izindi nyigisho twaba tutarazikora Yesu araza vuba hari abantu bahise bagira ubwo busomye mu byahishuwe uribuka igihe kutwigeze kuvuga ko igitabo cy'ibyahishuwe abantu benshi bagitinya bahise bavuga ati pastor agiye kutubwira ibintu bikomeye noneho ibintu hari benshi bagiye basaba ko twazaganira ku gitabo cy'ibyahishuwe yego nabyo turashaka bitegura ariko uyu munsi twifuje kubasangiza uyu murongo yego uvuga ku mwami aje vuba nko kubateguza ku icyo gitabo rwose turi kugitekerezaho yego Yesu araza vuba imishinga yacu ntizabuza Yesu kugaruka ibyo duhugiyemo ntibizabuza Yesu kugaruka ibihombo byatewe na corona ntibizabuza Yesu kuza niba waranungutse ntibizabuza Yesu kugaruka amasezerano yaguhaye ntazabuza Yesu kugaruka uko bya biri mu misi ya Noa niko bizamera mu kuza k'umwana w'umuntu umwuzure wabatunguye Yesu aratubwiye ngo ashobora no kuza ufite ubukwejo waraye cyane Yesu araza vuba araza vuba kandi buriya hari ukuntu abantu bishuka bakumva impande iri kure ariko impande itaravuga urupfugo ntiruhagarara na corona yaratweretse ko hashobora kubaho kugenda bitunguranye Yesu araza vuba kimwe mu bintu bya biranga abizera ni uguhora biteguye ko Yesu ashobora kugaruka bagahora bafite inyota mu byahishuwe muri iki gitabo dusomye mu gice gihera haravuga ngo umukwe n'umugeni baravuga ngo ye urakaza mwami Yesu umukristo yarakwiye kubaho ubuzima buvuga ngo yego urakaza mwami Yesu wansanga mu muhanda wasanga ndyamye wansanga muri business aho wansanga hose yego urakaza mwami Yesu niko buzima umuntu akwiye kubaho urakaza mwami Yesu ari kuri fondasi ari kubaka urakaza mwami Yesu kontineri ziri majerwa urakaza mwami Yesu kuko ibyo byose ntibizabuza Yesu kugaruka kwishuka gukomeye rero ni ukwibaza ngo ibyo uhugiyemo byo bizamubuza kuza azaza asanga activite zose imirimo ikomeje nk'uko bisanzwe ikibabaje ni uko ashobora gutungura bamwe bashidikanya ko bamubona kubera ubuzima babayeho hirya y'urusengero akajya yumva impande ivuga ati Imana izambabarire ntizansanga aha hantu abantu benshi niko babaho nagira ngo nkubwire inkuru idashimishije azaza uri muri ibyo azagusangaho Yesu ntekereza ko atazaza ku cumweru kandi haramusaje no ku cumweru abandi bazaba ari ku wa gatandatu kimwe hari abanyamahirwe babyungukiramo kurusha indi misa hazi nabwo simbihamya cyane kuko hari ukuntu tumenyera uko mu rusengero bikogwa amasaha abiri ukagenda uzi uko bikurikirana ugahita utaha mu by'ukuri kigutwaye atari ukwihana cyangwa ukaba uri mu rusengero kuri WhatsApp business ari yo uri umutima utari mu rusengero icyo twagiye tubabwire ngo ni uko Bibiliya ivuze ngo ndaza vuba aje gutwara itorero ndaza vuba aje gutwara wowe wenyine ndaza vuba mu buryo butandukanye ashobora no kuza vuba aje kugutabara mu kibazo ufite abadukurikiye bari mu bitaro bari muri gereza bari ku gisasiro cy'ubugwayi cyangwa bafite ibibazo bibarenze nabwo ashobora kuza vuba aje gutabara aje kubagirira neza ibyo nabyo ni ukuza vuba dukwiye guhora tumwiteguye Yesu agahora mu buzima bwacu reka ntange urugero Timoteyo yagize ibibazo biremereye reka mvugemo bitatu icya mbere yari afite ubugwayi bw'igifu umeze nabi hanyuma ikindi yari afite ikibazo cy'ubwoko kuko se yari umugiriki nyina ari umuyahudikazi kandi abayahudi kubayobora utari mwene wabo ni ikibazo kiremereye ikindi yari umujene mutoya akeneye gukomeza kwigira kuri Pawulo none ibibazo bimurenze ajya kuri Pawulo amubwira ibibazo byose afite igisubizo yamuhaye nico nagira ngo mbabwire namwe yaramubwiye ngo ujye wibuka Yesu mu bikubaho byose kubaho kwa Yesu guhore mu buzima bwawe iyo wibutse Yesu ibikomeye biraneshekauhita wumva uruhutse
ukibuka ko yababajwe no kugeragezwa ashobora gutabara abageragezwa bose kandi nanone ukibuka ko igisubizo cyuzuye tuzakibona mu bwami inaha ntibintu iki igisubizo naco kiba ari ikindi kibazo ariko nitugerayo nta mubabaro nta byifuzo nta nubwo tuzongera gusenga ko dusengera ibibazo tuzabaho ubuzima bwo gushima tuzabaho turamya tutagifite ibibazo inaha urabona ko hano turi ni turi mu Rwanda amasezerano y'abantu benshi no kujya muri Amerika ni burayi ariko nya nibaza abari yo bageze ku rwego nta cyifuzo bagifite ntekereza ko nabo abadukurikiye bazabitwandikiye muri comment batubwire ko ari mwebwe amasezerano muhabwa nayahe bageze ku ijuru ryo mwisi bakaba nta cyifuzo bagifite ariko ntekereza ko habiriya haba hano isi yose igizwe n'ibyifuzo ntekereza ko ico dukwiye guhora twibuka ni Yesu akaba wa mbere mu buzima bwacu bikuremereye ukamwibuka wabushimuka mwibuka kuko no mu mugisha nabwo hari ubwo umuntu atandukira akajya hijya y'ibyo Imana ishaka reka ntangurugere kuri Dawidi Dawidi yabanye n'Imana mu ntama imukizi ntare n'idubu azamutse mu ntere imukiza Goliyati hanyuma Saul amuhiga imyaka 10 aba mu buvumo ahantu atagira amazi ubuzima bugoye ntago ari iminsi 10 imyaka 10 aba mu buvumo hamwe n'abapfuye byari ibintu biteye ubwoba uziko Dawidi yigeze avuga ngo abanzi be ngo bangana n'umusatsi wo ku mutwe ni ukuvuga ngo umuntu wese yashaka kubana neza na Sawuli yari umwanzi wa Dawidi yarakabije paste ntabwo yakabije kuko rimwe yigeze ajya kumuhiga atwaye abakomanda 300,000 ngo abasirikare batoranyijwe mu bandi bahiga umuntu umwe 300,000 ubwo no kuvuga ngo abaturage bose n'ibihugu bishaka kubana neza na Sawuli byari byanze bya Dawidi hanyuma uwo muntu ubayeho ubwo buzima ubwo buzima bumeze gutyo mu byukuri usibye gutegereza ubutabazi ku Mana nta handi yari nayo yonyine ibisigaranye imbaraga zizewe zo gutabara yego hanyuma ico nagira ngo mbabwire ko nani ntanze urugero ndavuga ngo no mu mugisha nabwo umuntu akwiye kwitonda Imana yaje kumugirira neza murabizi abadukurikiye ko Dawidi yimiswe gatatu amaze gufata ubwami neza igihugu cyose amaze kumetiriza amaze kuba umukire ameze neza ayitabara ingabo kuba ari ingabo ntabwo byari icaho ahubwo kwirata amaboko kumva ko amaze kuba umunyambaraga amaze kubaka izina ese kuriya kuzibara nicyo byari bisobanuye ni ukuvuga ngo Imana si nkikeneye hano ndihagije singikeneye bwa butabazi ariko Imana yifuza ko ubuzima yabanye nayo mu ntama cyagiye mutabara nta musirikare agira aribwo akomeza kubanamwo n'Imana no mu gihe afite ingabo nyinshi icyo gihe byishe abagabo 70,000 mugiga yahisimara abantu azize kubara bazize kubara Abisirayeli kubera gushaka kwirata amaboko murabizi ko ikindi gihe asibye ku rugamba agahita asambana n'ibindi bimeze nka bene ngucyo mu mugisha iyo umuntu atitonze hari ubwo yimura Imana akimika iby'Imana yamuhaye ibi nabyo ntabwo ari byiza nagira mbabwira ngo n'abafite umugisha nabo Yesu araza vuba Pasteri n'ikibazo gikomeye ahubwo ngira ngo tuzanaganiraho uburyo bwo kuba mu mugisha ariko ntube uganzwe nawo niba ariko nabye nturamye ntukuyobore ahubwo Imana Imana igakomeza kubana ko kantu karakomeye cyane uziko Abisirayeli bakize imyaka 40 mu butayu buriya nta kindi bari bagiye kwiga buriya niyo myitozo bari bari cyane kuko basoje kandi ako kishe miliyoni hafi 2 ibarangije Imana yese babwiye ati nimumara kujya mu kavyibo mukubaka amazu mukayabamo ntimuzibagirwe Imana batungiye mu butayu imyaka uko ari 40 Nongo bara bose baguye ikizamini cyabatsinze cyarabatsinze cyarabatsinze bivovotera manu babambe ibitungurusumu nyama n'ibindi byose babona muri Egiputa birangira batagize ku ntego Pastor uku kugaruka kwa Yesu munyibukije ikibazo umuntu mwegeze kubaza twavutse asogokuruza n'asogokuru bavuga ati araza vo ngira ngo wowe uranduta bushobora kuba no mu gihe cyawe hari abantu baretse guhinga kandi business barazirika bataraje hari n'abigize ku hari amakuru yigeze kumva ko hari abantu bavuye mu ngo zabo bajya ku misozi bajya kumutegereza
arambira ariko hari ibintu twumva ko ari abanyamasengesho bakomeye babandi begera Imana cyane basenga bashobora kuba nabo bigiza hirya umunsi wo kugaruka kwe baterekara runaka kizwerekana runaka kizwe pasi Yesu ari mushobora gutekereza ko agenda yimura igihe nawe yari kuziraho akagenda yimura gahunda mu byukuri ngewe ntekereza ko Bibiliya yavuga ngo yihangana kugira ngo abatarakizwa bakizwe nico kimutindije gusa ubu abakristo bose bahagurutse bakabwiriza ubutumwa bwiza abanyabyaha bakagabanuka Yesu yahita ngaruka kuri ubu nico kimutindije gusa hanyuma ariko nanone nkuko nahoze mbivuga ntareka kuza none se abo bari bategeje ubu barashahari none se ubwo ntiyaje kuri bo yaraje hanyuma abari bitunganyije baruhukiye mu gituza cya Aburahamu abatari bitunganyije nabo baraho batishimye ikindi nagira ngo mvugemo gikomeye nuko nta bubyutse butagira ubuyobe ububyutse bwose baba bafite ubuyobe kuki bikurikirana birakurikirana umva satani ntaba ari kure abari hafo kugira ngo avangemo akadoze kuko abazi umusaruro uri buve mu uri buvemo urabona reka ntanga urugero nakureka ndureke bayaruteye fast urabona hari abantu bagira ububyutse kuko yenda budafite uburera ngo bukomeze bumere neza ugahita bwinjirirwamo n'ubuyobe kuko satani ntavuga ikinyoma ijana ku ijana akubwira 95% y'ukuri akagushiramo uburozi bwa gatanu nubwo ari butari ko burica burica muri mu ngovya Edeni yaraje arambwira ngo hajya ngo ibiti byose birazira kugira ngo yenteroduze ikiganiro hanyuma amubwira iby'Imana yavuze birangira amugushije n'ubu ingaruka zatugezeho mu bubyutse hari gihe abantu bafata ububyutse bagahita bafata yenda urugero nari ngiye gutanga nari nihoreye nuko bashobora gufata nk'ubukristo bakabwubakira kuri discipline gute paste kuri discipline ubu nkanye ndeba uko wambara abona Paul yaravuze ngo bamwe baravuga ngo ntukage ntugakoreho ntukagabanye no bamwe bagashingira ububyutse ku minsi yo gusengaho uwo munsi bakabwira nk'umutagatifu kandi iminsi yose ikwiye kuba ingana imbere y'Imana Yesu ni wo buruhukiro bwacu ku wa mbere no ku wa kabiri no ku wa gatatu iminsi yose y'icumweru nicyo camuzanye ariko bagafata umunsi umwe bakawukuririza ukarutindi ugasanga niwo munsi hadakorwaho ibyaha niwo munsi urumva cyangwa se bakareba wenda imyambarire discipline bihaye iyo ikaba ariyo yubashwe hijya abantu barasambana banywa inzoga barabesha baragambana ntibakundana ariko discipline yabo ukaba utakora abitanyeganyezwa rwose ibyo nabyo ni ubuyobe ni ubuyobe cyangwa se bikaba hari uburyo bakora ibintu mu buryo bukurikiranye bwizweho neza ibyo nabyo iyo urebye bikaba bidahuye no kwitegura kugaruka kwa Kristo icyo nagira ngo mvuge hano ni uko byaba imbere n'inyuma bose hakwiye kuba hiteguye kugaruka kwa Kristo ntuhagarike activite ugakomeza ukubaka ariko utegereje ko impanda yavuga ugakomeza ugahinga ariko uzi ko impanda ishobora kuvuga bitarera pastek yemera tugaruke mu buzima busa tuve mu mwuka tuve tuje mu buzima busanzwe abantu turi kubwira ntago bari mu mwuka uravuze uti imbere n'inyuma dutegereje kugaruka kwa Yesu tutazi urugero tuwenda ubake ariko siko Yesu yagaruka ujye mu Bushinwa na majerwa kurangura uzi ko Yesu yagaruka ese ubu uyu muntu uri kubaka n'urugero mu mutwe harimo inzozi yuko inzu yuzuye yuko byagize bite yayitashye haritse ubukode yatangiye gushima Imana ubu niyibuka kugaruka kwa Yesu arabacyubatse ahita atekereza ko n'ubundi ari buyisige ntiyongere gushyiramo imbaraga ibyo bintu wabihuza byombi ukashyiramo imbaraga 50-50 bigakunda urakoze cyane kubwa ikibazo cyiza kuza ko azaza hari umuririmbyi yaririmbye sinibuka neza nimeho ni mu gitabo cy'indirimbo haravuga ngo umbe hafi ngo mu gihe iby'isi byibagije iby'ijuru hari igihe umuntu abamo umuntu akaba ari harubaka wa mugani ariko inzi ikagira agaciro kuruta kwitegura kugaruka kwa Yesu ibyo uriho urakora business yabo n'ibindi bikagira agaciro kenshi kuruta kwitegura ko Yesu yaza
hanyuma ibyo nabyo ni ubuyobe ubundi uribuka ko Adamu atarakora icyaha Imana yaravuze ngo turimo umuntu ase natwe agira ishusho yacu abe nk'umwe wo muri twe ubwo bivuze ko Imana ni umwuka yego umwuka ni wo wari uyoboye byose iyo bigeze igihe rero umubiri ukadomina ukajya hejuru inzu ikagira agaciro karuta kwitegura kugaruka kwa Yesu yego business yawe ukayiha umwanya wose ukibagirwa gusabana na Yesu wawayobye ahubwo umwuka yakagombye kuba ari hejuru ibindi bigaguhindukira umugisha Imana iguhaye inzu n'umugisha ubyaye n'umugisha uguze imodoka n'umugisha reka nkubwire ko iyo iby'umubiri ari byo byagiye hejuru niyo mpamvu ubona abantu badatanga kandi bafite byinshi umujwa nuko gutanga paste bihuze rero muri iminsi turi mu gikorwa gikomeye cyane cyo kubaka studio y'agakiza ahantu tuzajya twakirira abantu ba bibazo bitandukanye baje kureba nk'umushumba ngira ngo duherutse kubivugaho ubwo urahita usa n'uduhurizaho uduhe ko dukoresha ubu nawe utegereje kugaruka kwa Yesu ariko umurimo wo kubaka ahantu wakirira abantu ahantu tuzijye dukorera ibikorwa byose byivuga butumwa harakomeje ko dukoresha nihe kubyo nawe twakwizera kutegereje kugaruka kwa Yesu kandi imirimo ikomeje urakoze kubaka turakomeje kandi yaba yuzuye yaba itaruzura Yesu azagaruka urumva ikindi nuko Paulo hari ikintu kimwe yakoze yavuze naco yakimbere gitseka mutima yaravuze ngo isi nyireba ibambye nayikambo na mbambye ni kuvuga ngo hagati yacu n'isi hakwiye kuba harimo intera nini ku buryo iby'isi ubikoresha ariko bidafite umwanya mu mutima wawe kuko niba urimo kubaka inzu igahita igira umwanya mu mutima usimbura Yesu no kwitegura kugaruka kwe navuze ngo bawayobye niba uramya ubutunzi Imana yaguhaye kugeza ubwo bwimura Yesu mu mutima wawe uba wayobye nta na kimwe gikwiye gusimbura ijambo ryatubwiye ngo ndaza vuba nta kintu gikwiye gusimbura Yesu mu mutima yo rero kimwe mu bintu Yesu yankore ngira ngo niyo mpamvu atampaye ibintu bifatika kama iby'umwuka ariko kimwe mu byo niba ari vaccine yanteye niba yarabigenje ate nge numvise itagira umwanya mu mutima umunezero wanjye uzabaza abantu bose turi inshuti umunezero wanjye no kubona umuntu mushashaje kuri Yesu kandi mba ngenda mu muhanda nzi ko nshobora gupfa impande ishobora kuvuga ibindi nta twajyaga tubipfa n'abata ntabwo ati wo zamfakaza nibyo nangiye kuvuga ntiyo ubivuga yaba umufasha n'abana ntiyari igihe wavuga ati ariko data ubu yanze ubuzima neza ntagishaka kubaho ubuzima ndabukunda pawe yaravuze ngo kuba wubaha Imana ni byiza yego hanyuma gupfa ni inyungu rega impamvu abantu bakunda inaha mu biganiro twagiye dukora nigeze kubaha ubuhamya ahonge ndahazi yego kuburyo uko wahabonye biyerekwa ibintu biri naha byose nta kintu na kimwe ndabona ciza gishobora kundutira cyangwa gishobora gusimbura yahonye nta na kimwe hano mpabeshirwe n'ikintu kimwe kubwiriza umuntu waze kuri Yesu gukomeza uwacitse intege n'insozo imirimo yanjye nzahapfa ndabizi base birashoboka ko abantu bose bagira ibyo bari yereka ufite niba ari uko kumva gutyo kugaruka kwa Yesu nkuko byumva kiroroshye simbizi muri iyi si ya none yubi urabizi ikintu idini njye ari kwikuba ridufasha nico no gutandukana n'iby'isi iby'isi bikatubera umugisha tukabikoresha ariko twiteguye kwaho tujya ari wacu kuko uko ni Imana yabyubatse niyo utinze kugira imyumbi urasaza hanyuma nyuma yo gusaza ugapfa ukavaho ikibazo rero ni ukugenda utarateguye aho uzajya kuba hiteka nko utiteguye ko bishoboka ibindi na amarangamutima na amarangamutima kuko urabyegeranya bigasigara bijya abatazabigushima nabo hari igihe basigara babirwanira ukwiye kubikora mu buryo bw'impamvu z'ubwami bw'Imana amen Imana ngo y'amafaranga menshi ikaguha umugisha ufadika no kugira ngo ugeze ugere ku benshi bashoboka ugaburira impfubyi nyinshi wite ku bapfakazi benshi uzamura ubuzima bw'abakene ubageze ku rwego bakoreraho umugisha
usige isari nziza kuruta uko wayisanze, uzane impinduka ahantu hose uri. Ariko iyo bibaye kwikubira, ndongo byose bikajya bikugarukaho, bikuzengurukaho wowe. Nubuyobe. Nubuyobe kuko Yesu imaze imyaka myinshi ku isi. Ariko nagiye mbona abantu benshi bari babifite ari kubu. Bamwe badahari, abandi nabo byimukiye ahandi. Pastor hari umushumba umwe ntabwo nshaka kumuvuga ko singombwa ariko tumukeneye hano, icyo yavuze nicyo nkeneye kuvugaho. Yavuze ko abantu bakunda kuvuga ko kwigwizaho ubutunzi cyangwa se kubutindaho cyane ari ubuyobe. Abantu bose babushakishije bikanga nibo bahindukira bakavuga ko ntacyo bumaze, bakumva ko bakavuga ko buzasigara inaha. Ariko umuntu wese byemere, umuntu wese byakundiye byahiriye, biragoye ko wamwumva avuga gutyo. Ntabwo ari byo. Ibyo ntabwo ari byo. Kuko dufite abantu narabyumvise ariko wowe umva bashumba cyane, ndabizi ko nawe wabyumva. Dufite abantu babahegwe. Sabakire. Yego. Nabahegwe. Bazwi ku rwego rw'isi. Abakungu rwose. Ariko buzuye umwuka we. Wow. Aho arapfukamye avuga ngo urakaza mwami Yesu. Amen. Yasenga niyo umusanze asenga. Ati ntiyibuka ko afite ibingana kwa kundi. Ahubwo kubera ko reka nkubwire ngo bene wabyibutswa nuko abantu babivuze gusa. Uwo muntu ikintu amumva amategeko nabi. Ukundisha uwite k'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. Shakiraho ubutunzi buri. Ndongo shakira umwanya dushiramo inzu n'imodoka. Niba umutima wose n'ubwenge bwose n'imbaraga zose bikunda Imana ngo bari kongera n'ubutunzi bwawe bwose. Urumva? Uwo mutima niba samples ari Imana yuzuyemo. Ubwo amafaranga azajya ubutunzi buzajya. None hirya kabiri ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Reka ntange urugero. Umunsi Yesu asura Zakayo, yaramubwiye ngo agakiza kinjiye iwawe. Ahita aravuga ngo ibyo nibye ndabiriha kane. Hanyuma kimwe cya kabiri cy'ibyo ntunze ndabiha abakene. Wumvishe icyo agakiza gakora? Wow. Kare byari ibye we wenyine n'umuryango we. Agifite n'inyota yo gushyiraho ibintu. Ariko umunsi agakiza kinjiye iwe, yahise asubiza ibyo yibye, hanyuma yubahiriza itegeko rya kabiri. Ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Niba atari ubwo buzima tubayeho, twarayobye. Niba atari uko ni ukuvuga ngo nibe gutekereza ngo abo byangiye ngo nibo badakora. Ahubwo abanyafurika bo munsi y'ubutayu bwa Sahara nyine twagize ibibazo byinshi. Umuntu abibona afite ihamuka, afite uko kwigwizaho, uko kubikunda, uko kubikurikira. Nacyo ni ikimenyetso cy'ihungabana. Ngira ngo pasite hazamo no kuziba ibyuho, ahubwo umaranye imyaka myinshi mu buzima bwawe. Urumva? Uhora ufite ubwoba ko ejo uzahaga, uhora ufite ubwoba ko utanze nta bindi uzabona, ugahora wigwizaho. Ni ikimenyetso cy'ihungabana. Umuntu ufite umutima wagutse ntatekereza gutyo, ahubwo iyo abandi bariye biba ari umugisha kuri we. Ubyita ihungabana hari uravuga ati pasite arakabije rwose. None senze nkubere. Urumva? Ubwo bwoba bw'ubuzima ntabwo bashobora gutuma uramya Imana neza. Domini, tubaye abanyakuri, abakire nibo batanga cyane. Sintekereza. None se utekereza ko Imana yatanze ibihagije mu isi gusaranganya n'ibyo byatunaniye? Kuko ibiri mu isi byose byadukwira bikenewe. Twese tukamererwa neza. Urumva? Ubutunzi bwose bwo mu isi bufitwe n'abantu batarenze 67 mu maboko. Ushobora gusanga Afurika ufitwe n'abantu nka batanu gusa. Urumva? Pasta Imana ikabyemera pasta. Yaravyemeye nyine. Kuko ijambo yo ntiyicuza ku ijambo ryayo. Niba yaravuze ngo isi ijuru ni iry'Imana, isi yayihaye abana b'abantu. Uko bayijera bazajya kubibazwa gusa. Yego. Ariko ntivogera. Yubaha ijambo yavuze. Turi kugana ku musozo, ntabwo dutinda twagira ngo tubabwire ko nubwo mwanga kubyumva. Ku ijambo twatangiye twavuze ngo komeza icyo ufite hatagira ugutwara ikamba ryawe. Reka duhere kuri komeza icyo ufite. Ni igiki uyu muntu afite akwiye gukomeza? Icyo nabanje kuvuga. Kubaho witeguye kugaruka kwa Yesu. Kubaho ukijijwe. Kuba ubugingo buhoraho buruta iby'isi byose. Ni ikintu cyo gukomeza.
Kuko Yesu yaravuze ngo byakumarira iki kunguka iby'isi byose ukazabura ubugingo buhoraho. Usibye abo bantu bafite ihungabana ko ejo bazakena ejo n'uwafata iby'isi byose akabibandikaho. Akabima access ku bugingo buhoraho. Yego. Baba bahombye. Nibyo. Baba bahombye rero ico ni kintu cyo gukomeza. Niba waragize amahiko ukabudukurikiye. Warahuye na Yesu kandi kwa mu gitabo cy'ubugingo ukaba umwana w'Imana. Ibyo bintu bifate nka nange kuvuga ngo diyama biri hejuru ya diyama. Birenze diyama. Bifate nk'ibintu by'agaciro gakomeye. Ujye ubifuhira, ubirinde, ubyiteho ku manywa na nijoro. Nibutse ko Imana yabwiye Yosuwa ngo ibiri mu gitabo cy'amategeko uyu ubihoramo ku manywa na nijoro nibwo ibyawe bizagenda neza ukajya ugira amahirwe. Bibiliya yavuze ngo ndaza vuba, komeza icyo ufite. Hari igihe umuntu agira ikintu cy'agaciro rero kuko atazi agaciro kacu no kukirinda ngira ngo nta n'ubwo amenye bikamugora. Ariko nyandeba mu isi ahantu hari ibintu by'agaciro haba harinzwe mu buryo bwizewe. Niyo waba utazi ikirimo kureba uburyo harinzwe ituvuga hano hano hari ikintu gihari. Umuntu ubitsa ibintu biremereye amabanga y'igihugu arindwa mu buryo bw'umwihariko. Yego. Narebye Obama aza muri Kenya. Yego. Narebye bije yamugiyeho kugira ngo ahagere. Ishobora gutunga Afrika igihe kinini. True. Kubera ko nyine n'uwariwe. Ibyo yikoreye ibyo afite. Yego. Ahagarariye igihugu gikomeye ku isi. Iyo uzi kubitse bene ibyo ntabwo wakwitwara ukubonye. Ntabwo wakwifata ukubonye. Dukwiye kumenya ko araza vuba, dukomeze ico dufite. Hepfo hakomeje ngo hatagira ugutwara ikamba ryawe. Ninde uritwara pasta? Yohani 10 ku murongo w'icumi harasobanutse kuri ico kibazo. Satani azanywa no kwiba, kwica no kurimbura. Abadukurikiye reka ntange urugero. Satani mu ijuru akiri Lucifero yari afite ubutware, afite n'ubushobozi. Nibyo Imana yamuhaye. Hanyuma akoze icyaha, Imana imwambura ubutware, asigara n'ubushobozi. Niyo mpamvu tuzengereza. Ayamanukanye mu isi ubushobozi, ubutware nibwo yatswe. Noneho Imana kuko ikintu itanze itagisubirana, ntiyicicuza. Ishakisha ahantu yashira ubwo butware. Ifata Adamu imuha ubutware, nawe imuha n'ubushobozi muri Edeni. Satani ahita afuhira ubutware yahoranye ko bwahawundi ahita aramutera amugabaho igitero. Bihumira ku mirari ntabwo yari yiteguye. Satani yinjire mu canzo kitazwi. Arangije aca kuri Eva muri amayeri ye kuko biravuga ngo yarushaga izindi nyamaswa zose uburiganya. Ahita mwambura bwa butware. Murebe isi aho Satani yigejeje n'ingaruka icyaha cya Adamu cyagize kuko yatakaje icy'agaciro. Bwa butware Satani yabyishubije pasta. Imana yari yamwanze. Ntabwo yamaze kubwakada. Ntabwo aho nituma ubure twese. Ntabwo ari kubusubirana. Hanyuma haleluya. Amen. Reka mbabwire ikintu Kristo yakoze. Abantu benshi baje kuri Kristo baje kubabarirwa ibyaha gusa. Ariko muri ibyo arimbye ngo muri Yesu dufite ubutware, dufite n'ubushobozi. Iyo twizeye amagambo ye nk'uko yayatubwiye. Amen. Icyampa abantu badukurikiye bakumva ibi gusa basi. Uziko Adamu akoze icyaha, Imana yamwirukanye mu ngobyi ya Edeni iharindisha inkota n'umukerubi. Yego. Kugira ngo batazajya ku giti cy'ubugingo bakaramira mu cyaha iteka ryose. Nicyo cyatumye birukana. Hanyuma Imana ishaka plan B. Ishakisha ukuntu izakiza umuntu. Murabizi ko Yohana itangiriro 3:15 haravuga ngo mu rubyaro rw'uyu mugore uhemukiye hazavamwe uzakumena umutwe. Yego. Uziki ni yaravuze. Yaravuze ngo hazaza uzagarukana bwa butware. Haleluya. Uziko muri Yesu abadayimoni bahunga. Abadayimoni baza agaciro kari mu izina rya Yesu. Muri Yesu dusubira mu ngobyi ya Edeni kubwo kwizera. Kuko Yesu yaravuze ngo ni njye giti cy'ubugingo.
umuriyeho abasubiranye ubugingo, abasubiye mu ngo bya Edeni kubwo kwizera, ashobora ku benefisi, ashobora kwakira, ashobora kunezererwa ibintu byose Imana yariteguye mu ngo bya Edeni. Mva ngo bya binda Adamu na Eva bahushije abibona mu buryo bw'umwuka bwa Kristo. Hanyuma ibyo bintu rero ni ikamba. Ni ikamba, birahenze, birahenze, nta isi ntibigira. Isigira ibintu byinshi byiza ariko ibyo ntibigira, biva mu ijuru honyine. Ndanezerewe. Uziko ari uziko Bibiliya iravuga ngo Imana yafashe ibintu byiza byose by'ubumana ngo ibishira muri Yesu irangijira muduha. Ari abantu rero baje bafite nyine kubera ibyaha no kuremererwa, baza baje kwakira imbabazi gusa, ariko ntibashoboye kumenya ibyiza byose biri muri Kristo Yesu. Bafashe agace kamwe ka byinshi birimo. Yego. Mu Baheburayo baravuga ngo tumufiteho byinshi byo kuvuga ko tutabonera ibisobanuro. Iyo tuba twamenya, erega Yesu bamweretse inyubako y'urusengero ararira, aravuga ngo kuko utamenya igihe cyo kugendereko, ugatera amabuye bagutumweho kica abahanuzi Yerusalemu, abanzi bazagusenya. Igihe cyose utamenye ibimvuze, Satani aragusenya. None ukajya wibifata nk'abandi bose, ukumvura umuntu nk'abandi bose, ntumenye ko ikurinda nk'imboni y'ijisho, yaguciye mu biganza nk'imanza. Ntumenye ko hari itandukaniro ufite n'abandi. Rero ndaza vuba, komeza icyo ufite, atagira gutwara ikamba ryawe. Ikamba ryawe. Pasteti, ntago dusoje, reka dusubikire kuri aka kantu. Komeza icyo ufite, hatagira ugutwara ikamba ryawe. Reka dusoze bariza nk'umuntu udukurikiye ngo wamugira inama, ararinda icyo afite gute? Akirinda ate? Akirindisha iki? Akirinde mu buhe buryo? Iryo kamba urakoze. Reka maze mvuga ikamba. Yego. Guhishurirwa ibyo mvuze ni ikamba. Ubuhumeka ufite ubuzima naryo nirindi kamba. Ikindi, kuba warasobanukiwe ngo ndinde muri Kristo Yesu naryo nirindi kamba. Kuba yaraguhaye umugisha w'ibifatika kugira ngo ubikoreshe mu itegeko rya kabiri, gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda no kwagura ubwami bw'Imana naryo ni ikamba. Yewe, nuko uba ushobora kutureba kuri mudasobwa yawe cyangwa kuri telefone cyangwa ku bikemera, nabyo nirindi kamba. Kuko no kuba warakiriye agakiza naryo ni irindi kamba. Muri miliyari hafi 8 zituye isi, abantu bafite icyo bazi ku izina rya Yesu ntibarenze miliyari 6, simvuze abakijijwe, ndavuga bafite icyo bazi. Yego. Ntibarenze miliyari 6. Abandi baracatamba ibitambo by'abantu, bacasenga imana za gakondo. Ibi nabyo ni ikamba ukwiye gukomeza. Hanyuma no kuba wiringiye ko impanda yavuga ukayumva naryo ni irindi kamba. Twavuga ubwo dukwiye kuvuga hari ubwoko bw'amakamba menshi. Reka ngaruke ku cyo warubajije. Rero kimwe mu buryo bwo kubirinda, icya mbere ni ugusenga, hanyuma icya kabiri ni uguhuza ijambo ry'Imana n'ubuzima ubaho bwa buri munsi. Ikindi cya gatatu ni ukubaka ubusabane ugirana n'Imana. Hanyuma ikindi ni ukumenya kwirinda n'imbuto y'umwuka. Hari abantu bitwara uko babonye akagira abazi ko Imana izamurinda gusa, ariko yagize ubwenge buke cyangwa se yitwaye mu buryo butari bwo, agasa nk'aha aha Imana inshingano nawe Imana yamuhaye. Ni topic yaba inaremereye, kuko abantu bakwiye gusobanukirwa kurindwa n'Imana no kwirinda. Umuntu afite uruhare ijanisha ringana iki muri uko kurindwa no kwirinda, kugira ngo amenye aho atagira mu kwirinda kandi nyamara ariwe byarebaga. Ubundi Imana yadusigiye akantu kamwe kitwa amahitamo. Hanyuma ayo mahitamo dukwiye kuyakoresha neza mu kurinda icingenzi twakiriye. Ukayumva ufite ibyiringiro ko Yesu yagaruka, ukagerageza kumenya iby'agaciro ufite, ntiwitware aho ukubonye kose. Kuko hanyuma ikindi, ubundi buryo bwiza bwo kurinda, ubundi kugira ngo ugere ku ntego, ukora fellowship nabo musangiye intego. Ukwiye guhora usabana nabo muhuje intego, kugira ngo ukomeze kwibutsa bya bindi.
Kimwe mu bintu mu gatabo k'umugenza bagasomye mu Kristo yavuze ku biranga umuntu utangiye kugwa watangiriye kureka buhoro buhoro nko gusenga no gusoma ijambo ry'Imana ari wenyine ngo agatangira gukinisha ibyaha byitwa bito bito ngo agahunga bene ndatabakijijwe neza ngo agatangira kwifatanya n'abantu batari beza uko kuntu agenda yegerayo niko agenda atakaza iby'agaciro kugeza igihe aba nk'umuntu nk'abandi bose kandi tubwira abantu ko uko ugenda wegerayo hari ubundi bwa muri kugana cyane cyane abandi bantu uri kwegera na hagati habaho ni mu bwami bw'Imana cyangwa n'ahandi yego reka dusubike ko ntidusoje twabwiye ko za sessions zigiye kugaruka mu minsi iri imbere tuzongera tubabwire uko tuzaba dutangiye paste mani guha umugisha cyane abantu reka nsoze mbabwira ngo ibyo urimo byose Yesu azagaruka kuba wowe udashaka kwagaruka ibikuraho ko azaza ahubwo ukwiye kumenya ngo ndakomeza icyo mfite gute kugira ngo hatagira untwari ikamba ryanjye kuko tumaze gusobanukirwa amakamba yariyo Imana iraturinda ariko nawe twumvise ko hari uruhare nawe ugomba kwirinda ibyo mu Kinyarwanda dushobora kwita kwigengesera ibyo dushobora kwita kwitwararika ibintu nk'ibyo byose biracyakureba biracyari mu biganza byawe reka nsoze mbabwira ngo Yesu azaza byanze bikunze paste dusenge data mu izina rya Yesu turabizi kuzagaruka imitima yacu irabyemeza ijambo ryawe rirabihamya kuri hafi kuza ndasenze kugira ngo dushoboze gukanguka no kuba maso no kwitegura gushobora kuza tujya tubone imyiteguro umukwe yakora yiteguye kwakira umugeni niko n'umugeni nawe abigenza uduhe kubaho muri ubwo buzima twiteguye kushobora kuza kandi ibineza neza biba byuzuye umutima yumva ko agiye guhana iteka n'uwakunda aba ariko uduha kubaho ubwo buzima twiteguye ko tuzabana nawe iteka ryose uturinde inzitizi kandi udukurireho imbogamizi kandi ibazo umugeni ahura nabyo ntibikuraho ko ubukwe buzaba ibyo tunyuramwo ntabwo byasimbura ibyo tubikiwe n'umwami udukunda bana na buri wese udushoboze kubaho ubwo buzima mu izina rya Yesu amen amen nakoze cyane mwese nawe mu biganiro byacu by'ubutaha shalom shalom.